ariko se Pasia tugareka gato kuri Debora. Debora yanditse kuri Instagram asa nk'ugaragaza ko kugira amarangamutima ariko wowe ugasa nk'ushyira ukutagwa hagati yawe nawe nta bintu n'ibyabayeho ya ku mpamvu zanjye bwite rero ibyo ngibyo ntago njye mbivugaho cyane wamutaye ubukwe oya icyo tukireke tugisimbuke harimo abantu bavuga yuko kutari bujye mu bukwe ya tubisimbuke ku mpamvu nyinshi zitandukanye baramakuru avuga yuko umunsi wawe w'ubukwe nyuma y'ubukwe tuzakubona imbere bivugwa ko uzajya gukura muri Amerika nibyo ok ayo nyine ni amakuru icyo ni ikintu kizajyana n'aho dushaka kwerekeza ubuzima Imana ishobora kutuyobora kuba ahantu hatandukanye ukayatuyobora kuba hano ukayatuyobora kuba muri Kenya ukayatuyobora kuba muri Congo ukayatuyobora kuba sizi Tanzania ahantu hose hatandukanye bitewe n'aho ubuzima butwerekeza amezi atatu cyangwa nagiye gushira habayeho gufunga insengero kubera kwenda covid ariko hari n'icyizere cyuko iminsi ya vuba bashobora kuzifungura warukumbe nawe ibyo bihe byo guteranira hamwe n'abandi nari mbikumbuye cyane cyane ku rwego rwo hejuru guterana kw'abera kwa kundi duhura tukaramya Imana kuko nibwo buzima bwanjye nari mbikumbuye pe si njyewe uzarota duhuye nanone kongera gutura ni ngombwa ku mukristo hari proje zawe wasubitse kubera covid wari wamaze gufata na vas nago of course nago zabura nk'umuhanzi hari amakwe hari igitaramo nagomba gukora mu Buholandi haburaga ibyumweru bibiri ngo ngende urumva turasuje bakunzi ba Inyarwanda TV umunsi twakiriye umukozi w'Imana ni muhanzi mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana Pasia Bizimana tubaha ikaze mu kiganiro tugiye kujyana turaganira ku ndirimbo nshya ikimenyetso yashyize hanze ariko tuvuge no ku bindi bihugije muri ino minsi ni ikimenyetso cy'uko tukwishimiye kuba tukwakiriye urakoze cyane Pasia uyu munsi washyize hanze amashusho y'indirimbo ikimenyetso ni indirimbo yari imaze imyaka ibiri ifite audio abantu bagize ariko habayeho gutinda byagenze gute ya habayemo gutinda ku mpamvu nyinshi nigeze gukora amashusho y'izindi ndirimbo hari ijambo rya nyuma ndetse ariko nari narabona mbese uburyo bwiza bwo gukora amashusho ajyanye nayo n'indirimbo kandi numvaga nshaka kumenyekanisha cyane cyane message irimo kuko numvaga mbese ari byiza ko abantu bamenya icyo musaraba wakoze mu buzima bwacu uko twavuye mu mwijima mbese w'icuraburindi musaraba uratumurikira mbese ukuntu ubuzima busa naho bwagiye buhinduka uko twagiye tumenya Imana urwego tugezeho intera tugezeho habaga hari intambwe murimo ukomeye Imana iba yakoze so rero nicyo cyane igisobanuro kiriya ndirimbo nk'uko wabonye script yayo itandukanye n'amavideo nigeze gukora yose so ni ibintu byansabye nyine kwactinga aho biri ngombwa kugira ngo n'umuntu wo mu cyaro cyangwa se n'umuntu utumva ikinyarwanda yaba ari uwo mu gihugu utumva ikinyarwanda yabona indirimbo agahita amenya mbese behind the scene cyangwa ikintu kiri inyuma yayo ubwo shatse kuba ko mu myaka ibiri yarishize utabashe kubona director uzahuza neza na script yuko yashakaga ntabwo nifuzaga rwose gukora ya mavideo ya yandiyo kuvuga ngo baraza abafilimi urukweto abafilimi iki oya ndashaka video nyine y'ubuzima igaragaza ubuzima wabona ukabona ubuzima ni indirimbo usohoreye amashusho ariko unafite indirimbo nshyashya nubwo ijoro nayo utakoreye amashusho kuki atari yo wahereyeho yavuze ya ntago nayikoreye amashusho ariko ni proje zihari ziri imbere na twatangiye Imana ko izage ndushoboza tugenda dukora imwimwe kuko video na kazi katoroshye mu myaka ibiri ishize indirimbo ikimenyetso uyifiteho ubuhe buhamya nta muntu waguha akamesaje ubwira ati ndirimbo ari ahantu yankoze arawe yamfashije nakiri ubuhamya butandukanye cyane
abantu benshi barayikunze cyane rwose n'ubuhamya bwinshi cyane butandukanye rero kuba nayikoreye video mbese mu yandi magambo ni nkaho yuzuye ubu ibintu biroroshye message mbese ubutumwa buzagera kure nukuvuga n'ibice kuri TV ko ubutumwa bugenda bwaguka buyirimo numva ko video izafasha cyane ikintu kinini kenshi umuhanzi ashaka undi muntu akaba ari umukinnyi ubwo butumwa kuki uri wowe washatse n'urubatumwa ari wowe ubwikinnyi ashimira cyane abantu bayikoze kuko nibwo niwe wamfashije hari nibyo nactingaga kabisa nkumva biranze bakambwira ngo nyine ugiye kuza gusaba akazi urafata igitiyo urashaka imyenda nyine y'abahede ba ubigemo ubwo buzima nyine usanisha nabyo ubwo buzima wumva ari bwo bakwirukane ubabare ugende nyine usenge mbese kubyuka mu gitondo kare kare inkono tayari yagezeho mbese byari ibintu yari filime ya pasiyani mvuze cyane ni indirimbo ukoze n'ubundi no mu gihe isi ihanganye na covid ubona mu gihe cy'amezi atatu covid imaze mu gihugu ubona igize ifite izihe ngaruka ki ku muziki nyinshi ariko iya mbere navuga ni rwa ruhurirane rw'abantu ni ukuvuga ngo ni konser zihuza abantu ibihumbi byinshi by'abantu tugahura hamwe ari konser abantu bakidagadura bagashima Imana ese n'abahanzi ba sekila nabo bagakora ibyabo bagaselebretinga uko guhura ari ibintu abantu bamenyereye iminsi yose kuba bidahari bifite ingaruka cyane ari mu bashoramari bari batunzwe no gutegura ibitaramo bya muzika ari ba abantu bazaga muri konser bagahembuka ari nk'umuntu ufite nk'ibyuma byari bitunzwe no gutegura amasho ari nk'abantu bari batunzwe no gutegura ibyo bitaramo nyine nk'uko nabivuze mbere se ni ingaruka zitandukanye tutibagiwe rero abahanzi ku bahanzi batunzwe no kurimba ama festival batunzwe n'ibyo ngibyo byose ku isi yose ntabwo ababara ni menshi cyane so ibyo izo zose ni ingaruka nubwo twavuga nyinshi hari proje zawe wasubitse kubera covid wari wamaze gufata na vasi nago of course nago zabura nk'umuhanzi hari amakwe hari igitaramo nagomba gukora mu Buholandi haburaga ibyumweru bibiri ngo ngende urumva hari byahita celebration n'ibindi byinshi bitandukanye urumva ni cyo umuhanzi nyine yabwira abafana yembe kugira ngo icyorezo bakomeze guhangana nacyo icyo abahanzi basabwa muri iki gihe cya covid icya mbere ni ukubahiriza amategeko cyangwa amabwiriza ya guverinoma idusaba ikindi cya kabiri ukaba intangarugero of course mu kuyubahiriza ariko ikindi cya kabiri ugashishikariza abaturarwanda bose kubaha zira mezire guverinoma yashyizeho uko nicyo kintu cya mbere niyo nzira ya mbere izwi ishobora kurangiza kino cyorezo icyasabwa of course wa mugani no gushaka uburyo ki yakwiyansortisa mbese akivana muri ibi bibazo agashaka uburyo ki niba gukora konseri bitakihari ashaka ubundi buryo abyaza ibihangano by'umusaruro niba se ari gukora indirimbo akore indirimbo ariko he kuba gap ikomeye cyane mbese identite yo gutakara kubera iki cyorezo urwego rwose rw'ibibazo umuntu aba agezeho aba agomba kujyana narwo kandi akaruvamo nyine nk'umugabo agakora bijyanye na kondisiyo ziprezenta nyine muri uwo mwanya njyewe ntago byanjemo cyane ibyo kuri internet kubera ko hari uburyo ki babikoraga mbere bya kuri Instagram ariko ibi byo bya online nyine byo kugenda ugakora live nyine
byose ye bande gacuranga mugategura mbese kaba concert so ibyo na nari mfite gahunda kubikora ariko nuko hari gahunda yindi wenda ni nifuza kuvuga hano iyi gitaramo vuba cyane nzatangaza ngiye gukora kizaca ku ma televiziyo kasi amezi atatu cyangwa nagiye gushira habayeho gufunga insengero kubera kwenda covid ariko hari n'icyizere cyo ko iminsi ya vuba bashobora kuzifungura warukumbe nawe ibyo bihe byo guteranira hamwe n'abandi nari mbikumbuye cyane cyane ku rwego rw'ejuru guterana kw'abera kwa kundi duhura tukaramya Imana kuko nibwo buzima bwanjye nari mbikumbuye pe si ngiye uzarota duhuye nanone gutura ni ngombwa ku mukristo duhuje umugambi wo kuramya Imana kumva ijambo ry'Imana mbese ndabikumbuye cyane kuko mbiyeruka kera uretse ibyo ngibyo kandi ikindi nkumbuye of course na bavandimwe tuba twirwana mu buzima bwa buri munsi. Pasi mu myaka nk'ibiri ishize hari ingingo yakunze kuvugwa cyane mu rusengero bavuga ngo bahanzi barimba mu rusengero bajye abapasiteri bajye bashaka amafaranga ikintu runaka babaha mu rwego rwo kubafasha gukomeza gukora umurimo. Ndibaza wowe uhagaze ku kiyo munsi abapasiteri koko amafaranga barayabaha hari icyo babaha nyine nyuma y'uko muri mu rusengero bihagaze bite? Kuba pasiteri cyangwa se eglise yatanga amafaranga ku muhanzi ku worship leader uri mu itorero icyo ni kiraba ikibazo icyo mu byukuri hari nk'abantu babyigiye ku ishuri bumva bashaka kubigira profession eglise kaba musinyisha contrat agasinya contrat agakora agatanga raporo buri kwezi yakazi kakozwe kugeza aho ngaho nibiraba ikibazo ariko ngiye cyo navuga cyane kandi ngashimangiraho nkagishimangira nuko ntabwo twagakwiye kubaho tukajya mu rusengero ijambo ry'Imana ravuga ngo mushaka mbo ndabizi bamwe dushobora kutabyumva kimwe buri muntu afite ukuntu abitekereza ariko ku giti cyanjye narabibonye mu buzima bwanjye ijambo ry'Imana ravuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo mubiharanire asigaye ibindi byose muzabyongererwa ari ukwiga ari ukubaho Imana ira providing Imana ishobora gukoresha pastor muri eglise bakakwishyura akagwa amafaranga nkuko yakoresha n'undi muntu nkuko yohereje igikona kikagaburira Eliya mu butayu n'ibindi byinshi tuzi Imana yagikora so nuko ngiye mbitekereza ni nako mbyumva ntabwo usobanutse ni kuri iyo ngingo uhagaze nawe masasa azaguhe amafaranga nyine bimeze nyine icyo nshaka kumva uyu munsi abahanzi mu musengero zitandukanye bihagaze bite abapasiteri barabishyura cyangwa wenda hari ibiganiro mwagiranye bituma nyine mukomeza gukora umurimo w'Imana nta kibazo none se mubaze ikibazo nanjye nubwo ikibazo kidasubizwa ikindi maze imyaka nkorera Imana narize sibyo narize ndarangiza nkomeza nkora umuziki nkorera Imana nyine mu buryo bwanjye Imana yampamagayemo ariko ntabwo ari kuvuga ngo buri kwezi ngenda ngafata amafaranga hano runaka ariko ndiho nishura inzu ntago nigeze mbura kuvuga ngo bwa buzima wenda bw'abantu bose baranira kubaho kuvuga ngo ararya akambara ntabwo ibyo rwose nabibuze ariko icyo nshaka kuvuga nuko kuba batakwishurwa mu rusengero amatorero yacu akenshi haba harimo ibibazo byinshi bitandukanye kubijyanye na mikoro niki ariko kubijyanye no kuvuga ngo ariko ndashimira Imana mu itorero ryacu barishura barihira abacuranze bafite amasenance maladi bafite amasenance maladi bafite ama motivation baramakuru avuga yuko umunsi wawe w'ubukwe nyuma y'ubukwe tuzakubona bivuga ko uzajya gukura muri ibyo okay
ayo nyine ni amakuru icyo ni ikintu kizajyana naho dushaka kwerekeza ubuzima Imana ishobora kutuyobora kuba hano batandukanye ukayatuyobora kuba hano ukayatuyobora kuba muri Kenya ukayatuyobora kuba muri Congo ukayatuyobora kuba sizi Tanzania ahantu hose hatandukanye bitewe naho ubuzima butwerekeza bishatse kuvuga ko nyuma y'ubukwe hazashingirwa ku Imana ku nzira Imana izabereka nibyo tuzabisengera turebe aho Imana yerekeza ibintu Basi hari abantu batunguye mu mezi make ashize amakuru agiye hanze avuga ko wamaze gusa uvuye mu mategeko cyagenze bite ko wagiye mu mategeko ariko ntubishyire mu itangazamakuru cyane ibyo ngibyo nyine hari ibintu byinshi mu biba bisaba itangazamakuru akaba n'ibindi bidasaba itangazamakuru cyane cyane ku bintu bimwe na bimwe bitewe n'umurongo mwabihaye ariko ibire bitangazamakuru nawe urabizi ko nta kintu nguhisha nzaza mbibabwire ubukwe mbatumire so mbese muri ubwo buryo yo gusaba no gukwa wagiye mu murenge umuhango wakoze ni wowe icyo natsimbararaho navuga ngashimangira nuko mfite ubukwe bitabuza abantu badukunda bakomeje kubana natwe imyaka yose bitabuza abantu kudusengera bitabuza abantu kutwegera bitabuza abantu kutugira inama nuko twifuza kurushinga vuba cyangwa se kera uko murabizi ko turi mu bihe by'icyorezo icyorezo kiragenda gihinduka gutya na gutya ariko turizera ko Imana nyine yaturwaniriye muri byinshi igihugu cyacu nibi ngibi bizabidukuriraho dusubire mu buzima busanzwe ibintu byose bigende neza ako pasia uyu munsi hari umuntu kuri Kinyarwanda TV wabonye ko habaye gusaba no gukwa habaye kujya amategeko akeneye kumenya ukuri kwa kuvuye muri bo ibyo byose byaba bitaba ni ibintu bijyana n'ubukwe kandi bijyana n'ubukwe hari ibintu biraba ababyeyi hari bitari ababyeyi hari ibintu biraba ababyeyi hari ibintu bireba umuryango ku ruhande hari ibintu bireba umuryango wagutse inshuti abavandimwe abo mwabanye urungano bigenda bigira steps na urabizi so rero ibintu tugomba kuvuga rwose kandi tugomba gutangaza kuko ntago wakora ubukwe nguhishe abavandimwe waba ukora igitaramo ugatumira abantu bakakaza bakagushyigikira wajya gukora ubukwe rwose ntuba ubusubwo waba uri umuntu ntago shoka pasiya tu bihangane tu turimo turasoza ariko tujya ngo abantu bagire icyo bamenya iyo urebye amafoto yawe na Gentille ni make ariko ubona ko famiye yawe abantu bumwe famiye bari kumwe umuntu aribaza se mukundanye n'imyaka ingahe urakoze cyane cyo ni ikibazo cyiza ubundi Gentille turaziranye n'imiryango iraziranye ntago nagiye kure iyo abantu tuziranye imiryango ni abantu twabanye mbese niba nabyita ngo amata y'amavuta simbizi ariko ni umugisha ibyo byose gushaka ahantu muziranye musangiye amateka ankose usanga anko yahanye inka na umuryango mbese gutyo ibyo aba ari ibintu byiza cyane kandi nabyo ayo mateka ni ikintu cyiza ngarutse ku cyo waruvuze rero cyo kuvuga ngo mbe twamenyaniye he ntago twamenyanye mu vuba ni kuva kera ariko ibya vuba ni ibyo kwemeranya kubana umwe atujyana mu buto cyane ariko nyine kuvuze igihe nyine mwemeranya kubana kugeza kuri tubare nk'imyaka ingana uretse kuba abantu baziranye niki ariko
akaba stage zo kuba muri close inshuti akaba stage yo gusenga burimo nakabisengera ku gitike of course nyuma yuko musabye ko yambera umufasha inshuti y'ubuzima bwanjye bwose ibyo byo ntabwo ari ibintu byahise byemera cyangwa ngo ahita avuga ngo yego habayemo gutegereza urumva mbese ni ibintu bigenda ni byo gutegereza ugakomeza ugasundika amasengesho nyine ugira Imana igira icyo ikora then akazagusubiza kubw'amahirwe nyine ubwono bw'Imana mbona aranyemeye uri guca ku ruhande ari iyo myaka ishize tubari kumara imyaka ingahe mu rukundo oya imyaka kuva tugitangira urugendo rugitangira kuvuga ngo kuba twemeranyije kuba twemeranyije ngo tugiye kubana ni imyaka ibiri ya namukundiye ibintu byinshi cyane bo ikintu cya mbere ni uko yankunze akemera kunkunda nkamusaba kunkunda akanyemerera ikindi kintu ni uko aruta abakobwa bose twahuye mu maso yanjye umutima wanjye yari afite byinshi byose nifuzaga ntabwo wavuga ibintu byinshi byose ngo birangize ariko harimo kubaza ubwenge harimo kuba azi kubana agira urugwiro hari n'ukuntu uganira n'umuntu bwa mbere ku bantu bakirambagiza ntusubireyo kuganira n'umuntu rimwe ukumva uyisuzinduka ariko ni umuntu uganira n'abantu bose ucisha make ariko nanone muri uko guca bugufi bwe akaba arimo n'ubwenge bw'Imana Imana yamuhaye of course n'uburere bw'ababyeyi Pasia urabivuga wizihiwe cyane ku munsi niba yamuvugana nka kangahe ku munsi turavugana ntabwo nabara ngo ni kangahe biterwa ntabwo nabibara kabisa sinakubeshya ni kenshi gashoboka kuko telefone buriya nicyo cyumba mwa musangiye niba ariko nabivuga telefone niyo nzu muba mubanamo so rero urumva abantu musangiye inzu of course muba muri kumwe rero kuvuga ngo ndakubwira ngo agira mu nzu kangahe biragoye so kuvugana rero ni bihoraho ni ibintu bya nshobora tushobora kuvugana iminota ingahe mu kanya tugasubiraho bitewe n'ibyo dushaka kuvuga nibyo Pasia uyu munsi wamaze gufata watenda intambwe ariko mbere ya Gentille hari benshi bagiye bavugwa inkuru yo kuvuga ngo uri mu rukundo na Doriane inkuru yo kuvuga ngo uri mu rukundo na Debora w'amasaso bira bintu byavuga ni inkuru zabaga zihutiyeho oya biriya ni biriya bya byose bagiye bavuga nta na kimwe kigeze kiba cyo nakuri kwari kurimo reka byavaga ku kise pase n'umuntu wabyuka mutandika icya mbere byavagaho nagucaho kuzibagirwa rimwe nigeze gusoma inkuru ku museke umuntu yanditse ngo petit sœur wanjye tuvukana sangiye amaraso nkurikira munda ya papa na mama nabonye groove award ndazifite ameze gutya afite sentiment yenda kurira urandika ngo dore umukobwa ngo agiriye amaranga batuma ngo urukundo rwenda kumwica so mbese ibyo bigaragariza ha mbese akantu ka professionalisme nako ugasanga karacyari hasi ugasanga ngo turi muri groove award Gabi ngo aranyishimiye ngo nango babonye ifoto nziza twagiye kuri imbano muri dine ngo turakundanye ariko nanone nkibaza ngavuga ngo ahari se baba bifuzaga ko njyewe ngira icyo mvuga ni rya rwa rukundo rwo kugira ngo wenda Imana igira icyo ikora ibintu bive mu nzira anyway nibyo ariko icyo nashatse kuvuga cyane natindagaho cyane nuko bitari byo
n'abashuti basanzwe kuko duhura gusa nanone nta kibazo byanteraga kuko byatangiraga bwa mbere nguva biranderanje ariko byagera naho bandika ngo tuvukana gatavuga bya bintu bigatangira kujya binsetsa babona na bamfotoranye n'umuntu muri concert nicaranye n'umuntu ngasanga banditse ase yampaye nka uvuga se nzanya nicara nzanya ngendana n'abahungu gusa tujya mbese ni hibyo ngibyo ariko se Patricia tugareka gato kuri Debora yanditse ku Instagram asa nkugaragaza ko kugira amaranga mutima ariko wowe ugasa nkushyira kutagwa hagati yawe nawe bya bintu nibyabayeho ya ku mpamvu zanjye bwite rero ibyo ngibyo nago njye mbivugaho cyane umutayi ubukwe aya icyo tukireke tugisimuke harimo abantu bavuga yuko kutari bujye mu bukwe ya tubisimbuke ku mpamvu nyinshi zitandukanye so hari ikintu kimwe cyo hari kuba tusangiye DNA mu mwuka ese pase mu gihe umaze mu muziki hari inkuru yakuvuzweho kumvira tungu uretse ngiye mushiki wawe bagushingiye inkuru ya hari indi yavuzwe ukavuga uti noneho ibiri kuvugwa njyewe cyangwa ndi kurota ikintu nta kintu kubera ko ngiye ukuntu nteye nize ko ikintu cyantungura se cyaba kivuye kuvuga ngo ndatungurwa numve mbese by disturbed cyane ubaye shoke ubaye mu rugo nk'imisi nk'ibiri udasohoka kuba shocked byo kuba shocked ni part of life mbese nuruhererekane kimwe kivaho ikindi kikaza kikavaho ikindi kikaza rero kuvuga ngo kimwe kiraza kintwarira umwanya cyane gusa nshobora kubabara iminota mikeya kwazwa n'ibintu bikubayeho runaka ariko ubuzima bugakomeza kuko ngiyewe nzi ko abantu bamugani nk'uko nabiririmbye nta cyiza kibavaho cyane kirengeje ubuntu n'imbabazi nyine Imana yangiriye no kuvuga ngo iteka ryose nubwo hazi ikintu kimeze gute mbanzi ko ubuntu bw'Imana buri hejuru yacyo amina sana fashia usangize kuri experience cyagiye papa avugira mu gitaramo akavuga ati mungu wanjye urakuze ikintu gushaka umugore umunsi noneho wamaze no gutera intambwe turabizi isigaye ni ukugura ikote umuntu akazamura agacupa ikiragiye abikubwira ukamara igihe ubisengera experience yari imeze ite nyuma y'uko abivugiye mu gitaramo ya experience ni nyine uzi umubyeyi wawe ndumva ko nibikugaragariza yuko umubyeyi cyifuza cye kiba kiri kurushaka bw'umwana we iyo bivuze kuri ya mu ruhame akakubwira mwana wanjye ngo haye inka mwana wanjye ndifuza ko ubutaha byagenda gutya ni umugisha cya mbere kuba ukimufite nk'umubyeyi ariko nanone ni ukwirinda agapresha mbese iyo presiyo famiye niki n'abashuti kuruta gutuza ugasenga kandi ugategereza igihe cy'Imana kuko igihe cy'Imana mu bintu naje gusanga igihe cy'Imana ni cyiza janvier ewa igihe cy'Imana ni cyiza cyane iyo kigeze kiba kigeze igihe cy'Imana ni cyiza Imana ntikererwa Imana ntitinda bishobora kugaragara mu maso yawe ko yatinze bishobora kugaragara mu maso yawe yuko ya isa naho itakiri kumwe nawe ariko ibihari tu hari amasomo ibigushaka kukwigisha yamara kuba umugabo nyine imaze kugukuramo ibintu bimwe na bimwe karakteri imaze kwinonosora neza kavuga voilà umwana wanjye ndamwizeye ntago kuko hari abantu benshi tuzi nauzi baciye mu buzima bukomeye ariko Imana yagirira neza rimwe ukibaza niba ari wa muntu bikakuyobera uramuhamagara ntiyitaba ukabona mbese yabaye igitangaza rero wa mugani wa muririmbyi ntibuka neza aho gira Imana iguhombye aho gira Imana iguhombe wowe yaguhombye rero kabisa igihe cy'Imana ni cyiza cyane ese kose ugakorana indirimbo n'abahanzi base bakwafatanye bakubana urugero na gacyo bakora indirimbo ya nibyo byaterwa byaterwa biremewe kwitorera hari indirimbo ya police twakoze na Redamani
hari ndirimbo y'agaciro twakoze jyewe Medi The Band na Knowless na King James na Riderman y'agaciro Senerji ishobora kutwifuza ko gadukora indirimbo y'icyunamo ibyo ngibyo na nabikora nihuse kubera ko iyo message ni message bangomba gutanga Pasi uretse mu bahanzi ba gospel bahanzi basanzwe ni bande umwe turetse ba gospel abahanzi basanzwe sha rero ibyo icyo kibazo gisubiza biragoye kubera ko ariko se hari umuhanzi umva ufite ku mutima ukavuga uti kanaka ameze neza muri ino minsi kanaka oya ni benshi urabizi ko nawe muzika y'u Rwanda imaze gutera imbere hari young generation bahari bari gukora ibintu byiza cyane bari gusohora indirimbo nziza cyane hari abahanzi b'abahanga dufite benshi uzi hari indirimbo nyinshi zisohoka zitandukanye nziza so rero kuvuga umwe ntago byapfa kunyorohera pasia turasohora ariko nitwasoza ndabizi ko Gentille iki kiganiro yavuze kukireba giri ijambo mubwire so mu ijambo rimwe ijambo rimwe nuko tubiziranyeho nuko mukunda cyane kandi nkamukundira ibintu byinshi bitandukanye kindi nkaba ngomba kumurinda neza nyine nk'impano Imana yampaye so impano rero Imana ibaraguhaye ntabwo ari ikintu mbese amaso n'umutima n'ibitekerezo niki kiba kimuriro nyine no kumukunda nyine nk'uko Bibiliya ibisaba akunda Bibiliya bidusaba ngo mugabo akunda umugore wawe nk'uko Kristo yakunze itorero kandi Kristo ko yakunze itorero yararicunguye aririnda araripfira n'ubu Bibiliya iravuga ngo aracyagingingira ngo itazagaragara imbere ya Data ridafite umugayo mbese icyo nshaka kuvuga ni uko igihe cyose mpora mbisengera kugira ngo Imana imishurire uburyo bwiza bwiza mbese namukunda kuruta uko abitekereza igihe cyose bikaba ari bishyashya ari bishyashya mukoboza ngo nubwo tuzazima ya nkuko nabivuze iki cyorezo turimo turasengera kiduha agahenge kiduha agahenge gusa nicyo navuga ubundi twambara amakoti oya na ikoti ryo rwose wazambaye ikoti wazambaye bubu wazambaye byandi byose ariko icyiza nuko tuzishimira cyane kubana abantu batandukanye baza bakabana natwe tukagirana ibihe byiza mu munsi ukomeye kandi nanone nkomeza gushimira abantu babarabanye natwe kuva tukira abajene sorry n'umunsi ndasaza abantu bajyaga kuva tugitangira tukiri mbese batoya cyane bakagukunda bakagukunda umwaka ukurikira bakagukunda undi ugakora konseri 2013 gakomeza 14 15 16 17 18 19 umuntu akaba akikuriho icyo ni ikintu gikomeye cyane kandi iteka ryose mbi agaciro iyo n'umuntu akwandikiye kuri Facebook akubwira ngo Pasia ndagukunda nkunda indirimbo zawe abakwandikira kuri Instagram abakwandikira hehe kuri telefone ari ubutumwa bugufi ari email biriya byose ni ibintu bidupushinga bidusubizamo intege ni ibintu mbese duheza agaciro bref icyo nashaka kuvuga ni uko abo bantu bose bafite agaciro mu buzima bwa bwanjye of course no mu mutima wa Gentille kandi twifuza kuzabana nabo tukagirana kurira munsi w'amateka tugaselebretinga ibyiza by'Imana nyine